Shalom shalom bakunzi batwaremeye imirimo myiza TV aho muherereye hose impande zose z'isi turabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ibahereze umugisha. Turongeye turagarutse kandi kugira ngo tubaganirire dushingiye ku bibazo twabajijwe n'abakunzi batwaremewe imirimo myiza biturutse ku nyigisho uyu mukozi w'Imana murebe imbere yanyu yari yatwigishije ubushize. Ibyo bibazo tugiye kubiganiraho hanyuma abisubize abakunzi batwaremewe imirimo myiza kuko ibyo bibazo byabajijwe biturutse mu nyigisho yari yigishije bwa mbere. Mukozi w'Imana turongeye turakwakire kandi kuri twaremeye imirimo myiza TV. Murakoze cyane, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Nkuko ubushize turi kumwe tuganira ku ijambo ry'Imana, n'uyu munsi Imana yatanze uburyo turagaruka. Reka nanone kandi twongere tubibwire tubasuhuza. Amazina nitwa Evangeliste Bugingo James, ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu umwe n'abana 6, ndi umugenzi ujya mu ijuru, ndashima Imana. Kandi ku bakunzi batwaremewe imirimo myiza TV, nubundi uyu mwanya ni umwanya nubundi w'imirimo myiza nanjye naremewe, niyo mpamvu nongeye kuza kwifatanya namwe. Yesu abahe umugisha. Murakoze mukozi w'Imana, dukoresheje umwanya wacu neza nkuko ubugingo tububonera muri Kristo Yesu gusa, ariho dushobora gukorera imirimo muri Kristo Yesu gusa. Iyo twakorera inyuma ya Yesu nta gaciro igira. Hari abantu baciye mu gikari baratwandikira baraduhamagara nk'abayobozi batwaremeye imirimo myiza TV, baratubaza ngo muzatubarize uwo mukozi w'Imana ngo ni gute umuntu ashobora kubona ubugingo atasenze, ko ubugingo umuntu abuhabwa no gusenga, nuko umuntu yasenze Imana akihana ibyaha. Busengerwa cyangwa ntibusengerwa? Inshuti z'umusaraba, turagira ngo mwongere mudutege amatwi neza. Ubugingo ntabwo busengerwa. Kubera iki ubugingo budasengerwa? Kubera ko ni umushinga w'Imana yateguye kera kose kugira ngo izaguhe ubuzima bw'iteka. None se icyo nibaza ni kimwe, abasengera ubugingo barayobye? Hari uburyo bumwe cyangwa bubiri dushobora kubivugamo. Dushobora kuvuga ko bayobye cyangwa se batayobye, ariko ukuri muri ayo magambo abiri ni uku nguku, nuko bayobye. None se ukuri nyako ni iki Bibiliya bivugaho ibi by'ubugingo, gusengera ubugingo no kutabusengera? Kugira ngo utubwire ngo ubugingo ntibusengerwa, ubivuga ushingiye kuki? Ikituma mbihamya nkabivuga ni iki ngiki. Icya mbere cyabaye, igikorwa cya mbere cyabaye kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho ngiki tukibona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 3:16. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Bivuze ngo ni Imana, ntago ari twe. No, ntago ari twabwo abari mu isi. Jamais ni Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Ngo kuko yakunze abari mu isi cyane, ngo byatumye umva bene data mujye maze mwumve ijambo neza. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, imaze kubakunda cyane ngo biyitera gutanga umwana wayo w'ikinege ikunda, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bugize gute buhoraho. Bivuze ngo kugira ngo umuntu abone ubugingo buhoraho ngiki, Imana yarabanje iradukunda yonyine, nta kintu tuyihaye, nta kiguzi, nta masengesho menshi, nta kanyarira nyinshi twazamutse, nta cyahera twagiye, nta ikadeshi twagiye, y'ubwayo iri mu gihugu cyo mu ijuru yiyumvisemo gukunda abantu bari mu isi bose. Irangije kubakunda iravuga iti reka mbatangire umwana mutange. Nimara kumutanga mbe ntanze amahirwe umuntu uri bumwemere akavuga ati ndamwemeye, akamwemera bikuye ku mutima, nkuko mu rwandiko rw'Abaroma habitubwira ko umuntu umutima, ko umuntu yatuza n'akanwa, ngo umuntu ngo aratura akavuga, ngo yarangiza akizeza umutima, agahita abarwaho gukiranuka. Rero umuntu wese wabonye impano y'Imana itanze
akayemera akabyatura n'akanwa ko abyemeye yarangiza kandi akabyizeza umutima aho ngaho nibwo uba wemeye ubundi kintu umushumba buriya kuvuga ngo nemera runaka biroroshye kubivuga n'akanwa ariko ushobora kubivuga n'akanwa mu mutima bitarimo niyo mpamvu muri Yesaya havuga iri jambo ngo banshimisha iminwa ariko imitima yabo ikamba kuri bivuze ngo ushobora kuvuga n'amagambo ugashima ariko mu mutima bitarimo ibi ni ibintu byoroshye rero Imana ijya gutanga kado y'ubugingo igikorwa cya mbere cyabaye yaradukunze irangije itanga Yesu itanze Yesu iravuga ngo kugira ngo umwizera tubisubiramo tubitsindagire abakurikiye twaremewe imirimo myiza TV uwizera Yesu uwizera akamwizera mu mutima akabyemera akabihamya Bibiliya iravuga ngo ahita ahabwa ubugingo buhoraho muri make bivuga ngo ubugingo ntibusengerwa ntago busengerwa ni oya ntibusengerwa ntago busengerwa niko kuri naho ikiduhesha ubugingo utwemeje ko ari ukwizera ni ukwizera iyo wizeye Yesu Kristo tayari uhita uhabwa ubugingo tayari budashira biba byarangiye ukamwizeza umutima biba byarangiye biba birangiye uhabwa ubugingo buhora biba birangiye muri make abasenga ngo Mana uzampa ubugingo barayobye nibizere Yesu Kristo très bien kugira ngo bahite bahabwa ubugingo niko muri make Imana niba ntibeshye numvishije neza muri make Imana nyuma yo kudukunda yadushyiriyeho irembo rimwe gusa riduhesha rimwe ari ryo kwizera Yesu Kristo ntago ari ukwizera Obama si ukwizera Biden si ukwizera Sadamu si ukwizera Rujugiro si ukwizera abakomeye bose bo mwisi si ukwizera ikigirwamana kibajwe si ukwizera inka si ukwizera ikimasa ihene n'intama izina Yesu kwizera Yesu kuri iryo zina gusa kwizera uyu mwami Yesu iryo zina gusa uvuze ukuri aya magambo uvuze kwizera umuntu utarakiriye Yesu ngo abe amwizeye mu mutima we atamushidikanyaho nta bugingo afite ntabwo ufite ubugingo ni uwizeye Yesu Kristo atamushidikanyaho kandi akabihamya erega mushumba wivunika Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi byashyiriweho kutwigisha ngo kugira ngo umuntu w'Imana abe yuzuye afite ibimukwiriye byose reka rero nkwereke mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 n'umurongo waho w'10 haravuga aya magambo uwizera umwana w'Imana aba afite guhamya muri we ibi bintu nabyo ubyumve neza uwizera umwana w'Imana aba afite guhamya muri we reka da aba afite uko guhamya muri we uko guhamya kuba kuri muri we kwa mwizera mu mutima nuba ngo ikimenyetso kigaragara ko wizera Yesu ni uko ugira guhamya abantu bakabimenya isi ikabimenya abaturanyi bakabimenya abakomeye bakabimenya inshuti zikabimenya inka ikabimenya isazi ikabimenya nayo yabimenya uko wizeye nde Yesu hanyuma ngo naho yego komeza naho utizera Imana aba yise umunyabinyoma ngo kuko atemeye ibyo Imana yahamije ku mwana wayo urakoze cyane Yesu aguha umugisha Imana yahamije ku mwana wayo ari uzahesha abantu ubugingo budashira none ubwo utamwizera n'Imana uburyo bundi ujya ukura y'amaso ujya ukura y'amaso nubona umuntu atizera Yesu ukabwira umuntu ibya Yesu ukabona ibyo bintu nabyumva n'Imana yamuremye ntago aba yemera 11 haravuze ngo kandi uko guhamya nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo très bien muri make utari mu mwana wayo nta bugingo afite umva da kandi ubutumwa bw'iziko bwanditswe na Yohana 1:12 haranditse ngo
icyakora abamwemeye bose indese Yesu bakizera izina rye yabahaye ubushobozi. Ni na Yesu wabahaye rega. Yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'iki b'Imana. Ariko mbabara gato yansomera kuri umurongo wa 12 wumva ikintu gikomeye. Arabango ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo. Trebye. Naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Sensari. Nukuvuga ngo abantu badukurikiye twaremewe Imirimo Myiza TV, iki kintu bacyumve kandi bakitondere, bagitega amatwi, bagishyire mu bugingo bwabo ku nkingi z'imitima. Umuntu wese utizera Yesu nta bugingo afite. Noneho umurimo twari gukora kugira ngo duhabwe ubugingo budashira ni ukwizera Yesu. Nta wundi ni ukwizera Yesu. Ntabwo ari kujya imisozi yirukana ngo bana ngo uzamu ubugingo. Oya. Amarembo yarakinguwe, akingurwa n'Imana, nta ruhare tubigizemo. Itanga Yesu ajya hariye. Aridekarara. Ibyanditswe byera bitwereka ko yidekaraye. Yasize nyina na se arabasigasigara mu rusengero avuga ubutumwa bwiza. Abandi bati dore mama wawe na papa baragushaka. Aravuga ati abo ngabo baranshakira iki? Abavandimwe banjye n'abangabo. Yesu yarigaragaje. Rero kwizera Yesu niryo rembo ryonyine ry'ubugingo buhoraho, ntago ubugingo busengerwa. Aha. None nuwuhe murimo Yesu yadukoreye? Hari abantu benshi badasobanukirwa umurimo Yesu yadukoreye. Iki kibazo nacyo barakitubajije kuko waravuze ubushize ngo Yesu niwe wabaye rurangiza rwa burundu, arangiza ibintu byose. Umurimo Yesu yaba yaradukoreye nuwuhe? Yesu ashimwe cyane bene data. Imana ibaha umugisha cyane kugenda mukomeza kumbaza ibi bibazo, ndagira ngo mbabwize ukuri. Yesu yadukoreye umurimo ukomeye cyane. Ukomeye cyane. Ukomeye cyane. Hari indirimbo ivuga ngo ngubwo yitanga ngwaza hamwisi aturanana twababubwo mbega urukundo rwatumye mpfira ibyaha byanjye bihamba mumva maze arazuka ngwamuze nase nagaruka nzamushimira ibyo. Haleluya. Rero umurimo Yesu yadukoreye, ikintu Yesu yadukoreye gikomeye cyane, yaradupfiriye. Reka turebe. Uyu murimo wahereye kera mu itangiriro, kuko buri ikintu cyose kigira itangiriro kikagira n'iherezo. Ibice bingahe? Itangira ibice bibiri, murongo wa 10 na karindwi. Ngo ariko tangiriro ibice bibiri murongo wa 17. Ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Yesu aguha umugisha. Amen. Ubundi mwitangira twebwe umugambi wa Satani wari wo gupfa burundu tukibagirana. Isi niba ari buzasigareho ibyatsi, niba ari buzasigareho inyamaswa, ntago mbiza, ariko icyitwa mwene muntu cyari cyamaze gukatirwa gupfa burundu, kubera ko ari kondisi Imana yaratanze ivuga iti nimuzarye kuri iki giti. Ariko Satani waje arabwira Adamu nawe bavuga ati reka Imana yarababeshye. Iki giti impamvu yakibabwiye ngo mutakiryaho kwari kugira ngo mutamera nkayo. Bumva harimo akantu batangira kumva ko igiti bakiri hari ubundi buzima babamo, ariko bibagirwa ko Imana yarababwiye ngo nimuzakire kuko nimukijya no gupfa muzagira gute? Muzapfa. Igihe rero Adamu na Eva baryaga igiti tayari n'abagombaga kuzakomoka kuri Adamu bose bari baciriweho iteka, bakatiwe urubanza rwo gupfa. Muri make kuba turiho tuvuga dusenga, uyu ni umurimo ukomeye Yesu yadukoreye. Haleluya. Kubera yuko twari twakiriweho iteka, ndafashijwe, turabo gupfa. Amina. Niko kuri. Ni rwa rukundo rw'Imana yadukunze, yahise dutangira incungu. Reka turebe Yesaya hari icyo nawe yabivuzeho. Yesaya aho hose ni mu isezerano rya kera. Yesaya ibice 53 n'umurongo waho wa 5.
aravuga ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yego, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, yego, igihano kiduhesha amahoro. Yesu igihe twari tumaze kurya cya giti twari dukoze icyaha, twari ducumuye, kandi Bibiliya avuga ngo ingaruka z'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo bugize gute, buhoraho. Kubera yuko no twari dupfuye burundu birangiye, rwa rukundo rw'Imana rwakomeje kudukurikirana, ntabwo rwaturetse, n'ikuzimu rwadusanze. Burya igihe Adamu na Eva baryaga kiriya giti teyari bari bapfuye, bari baciriweho iteka, byari byarangiye. Nubwo abantu babarebaga bahagaze bariho icyo gihe, ariko ubundi burya bari bapfuye, kuko iyo umuntu ari umunyabyaha, iyo umuntu arimo akora ibyaha ari imbata y'icyaha, burya nubwo abantu bamubona ahagaze ariko aba yarapfuye. Njyewe Imana yigeze mbwira ijambo rikomeye, sori gatoya nubwo bitari kuri iyo topiki. Imana yigeze insanga irambwira ngo mwana wanjye tega amatwi nkubwire, ni ndakumva papa, ntabwo nyica abantu nkuko nabicaga mu isezerano rya kera, ahubwo abantu nsigaye mbica bahagaze. Jambo rikomeye cyane, sigaye mbica bageze gute, bahagaze. Abantu tukabona umuntu ariho, ariko umuntu yagize gute, yarapfuye. Niyo mpamvu wowe ukurikiye Twaremeye Imirimo Myiza TV uyu munsi turimo tukubwira intsinzi ya Yesu, kugira ngo umwizere ureke kubonerwa muri iyo sase yo kugenda uriho kandi waragize gute, warapfuye. Bibiliya niko no mubyesho bavuga ngo bafite izina ry'uko bariho, ariko ari intumbi. Muri make barahagaze ariko ni intumbi, barapfuye. Niyo mpamvu ikiraro cy'uyu munsi twaje kuvuga ko ubugingo budasengerwa, ahubwo ubugingo buturuka ku ijambo rimwe, kwizera, kandi kwizera Yesu. Nabivuze neza. Rero Yesu yadukoreye umurimo ukomeye cyane, yadukuye mu rupfu adushyira mu bugingo, adushyira mu bugingo budashira. Bivuge ngo nk'uko ijambo ribitubwiye, nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, kweri bya byaha byacu twari twakoze cyagiye bigiye kuduciraho iteka, yego, nibyo yacumitiwe. Ashenjagurirwa gukiranirwa kwacu, yego, igihano kiduhesha amahoro niwe cyari muri make. Wowe nta n'ikintu wakora, nanjye ntacyo nakora cyatuma Imana itwemera. Oya, ntacyo Imana itwemerera muri Yesu, kubwo kwizera Yesu. Twebwe twizeye Yesu, ubundi mushumba reka nkubwire ikintu kiba, ikintu kiba reka nyikubwire, twe turabura hakagaragara Yesu. Niyo mpamvu Paulo yavuze amagambo meza ngo nyamara nubwo mubona njyewe ndiho, sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uri muri njye. Icyo gihe rero Imana itubonera mu mwana wayo Yesu, byarangira ikagira gute, ikatwemera, kuko tuba twahinduye identity. Niba ntibeshye dukurikije aya magambo tubonye hano muri Yesaya, ijambo bivuga ngo iyo umuntu yizeye Yesu Kristo ko yahanwe mu cyimbo cye, kweri ko Yesu Kristo yahanwe mu cyimbo cye, ariko kugupfira, agashenjagurwa ku bwawe, agacumitwa ku bwawe, igihano kiguhesha amahoro, ukizera ko cyari kiri muri we. Bivuge ngo ni intambwe ya mbere, ni nayo ya nyuma iguhesha kwinjira mu ijuru. Cyane rwose, cyane. Igihesha ijuru rero, niba ntibeshye numvishije, ni ukwemera Yesu Kristo, kweri, ko yahanwe mu cyimbo cyawe. Ntabwo Yesu Kristo yaba yarahanwe mu cyimbo cyawe ngo nawe uzongere uhanwe. Umwizeye ntateka azacirwaho. Undi vuga iryo jambo nanone riboneka mu Baroma. Paulo yandikiye Abaroma 8. Bibiliya iravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu, ariko nuko bamwe imbere abari ibintu nabyo abantu bajye babyumva, nukwinjira mu imbere, ntabwo kuba kuri Yesu, ni imbere. Abari muri Kristo Yesu, yego, ntateka bazacirwaho. Haryo nizere ko abakurikiye Twaremerewe Imirimo Myiza TV bari kumva icyo urimo basubiza ku bibazo bakubajije. Niko kuri. Ikibazo cya nyuma bakubajije ari cyo cya gatatu. Icya mbere bari bakubajije ngo ubugingo burasengerwa, wabashubije. Urababwira barongera barabaza sugu umurimo Yesu yadukoreye n'ubuhe, wabashubije. Icya gatatu barabajije ngo Imana itwemera ryari. Okay. Imana itwemera igihe cyose
tugaragaraho ikimenyetso cy'amaraso. Ikimenyetso cy'amaraso. Ikimenyetso cy'amaraso. Biriya ijambo ry'Imana ribivuga neza. N'umuririmbyi nawe yarabiririmbye ngo Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso ntancira urubanza rubi anyitukiranutse yarancunguye ngo mbuwe Niko kunyishingira ubwadapfa singipfuye jye na Yesu turumwe. Amen. Muri make iyo tubonyeho amaraso ya Yesu niho twemera kabisa. Nta maraso ya Yesu ntibivamo. Ntago yatwemera. Ntibivamo. Ari amaraso. None se abantu batemera amaraso ya Yesu Imana izabemera cyangwa ntabwo izabemera? Mushumba ntabwo izabemera. Ntabwo izabemera kuko iyo dusomye nanone kandi ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 3 n'ubundi 17 wadusomere wumve ikibazo gihari gikomeye cyane. Yohana 3:17. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na bwa Yesu Kristo ubwo bwanditswe na Yohana 3:17 waravango. Adusomere wumve. Ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi uhiteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. 18 umwizera ntacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Amen. Rekeraho rero nukuvuga ngo ikintu ijambo rya mbere rikomeye ese waba utiyezera amaraso ya Yesu ukemera Yesu ntago byakunda. Twebwe rero kwizera Yesu twemera n'amaraso ye. Niyo mpamvu n'umuririmbyi nawe ngo ayo maraso yangiriye umumaro, ayo maraso n'ubutunzi bukomeye. Urumva amaraso ya Yesu yatugiriye umumaro kuko iyo ataza kumeneka ku bwacu Yesu ngo yemere gupfa kuko ajya gupfa hamenetse amaraso. Iyo Yesu atemera gupfa ngo amena amaraso ntabwo twebwe twari bugaragare kuko ntabwo mission yari bubishojwe neza kuko mission yari yo kugira ngo apfe. Bibiliya avuga ngo apfe asogongerere abantu urupfu. Urumva neza na ya maraso aboneka. Ntabwo rero wapfa inshuro nyinshi cyane buriya mushumba. Ntabwo umuntu ashobora gupfa gutyo gusa uzaretunga iyo baryishe bakaribaga rimena amaraso. Na Yesu rero hari amaraso yagombaga kumeneka kugira ngo twebwe twibarweho twemerwe n'Imana tubarweho ikintu gikomeye cy'umumaro kizaduhesha intsinzi y'ubugingo buhoraho. Rero abakurikiye twaremeye imirimo myiza TV ndagira ngo mbabwire ko amaraso ya Yesu ni ngombwa kuyemera no kuyishingikirizaho. Ni ibintu bikomeye cyane. Yesu abahe umugisha cyane. Okay, wenda dusoza dukorotiriye inyigisho. Icya gatatu batubajije ngo Imana itwemera ryari, washubije yuko itwemereye tubonyeho amaraso ya Yesu Kristo. Hanyuma ijambo ry'Imana gwatubwiye mu Baroma ibice 5 umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 8 riravuga ngo tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkaswe umunyabyaha. Icyo akora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Yesu aguha umugisha cyane kubw'iryo jambo ry'Imana. Urumva nta ruhare na rumwe namba twebwe rutugaragaraho, ahubwo bigaragara neza ko ari urukundo rw'Imana rwakomeje kudukurikirana kuko twebwe ubwacu turi abanyantege nkeya, ariko Imana ibihamirisha gukiranuka kwayo itanga Yesu kugira ngo tubarweho
ayo maraso tubarwe twemerwe imbere y'Imana. muri make urupfu rwa Kristo n'amaraso ye nibyo byonyine bituma Imana itwemera, kubera ko ayo maraso niyo amaraso ya Yesu yagize umumaro, yaduhuje tutari kumenyana, yatugize kuba abana b'Imana Data wa twese, yatugize ishyanga ryera ubwoko Imana yarose. Aha, ayo maraso niyo yatuma Imana itwemera. Yego Imana ishimwe. Amina, haleluya. Mukozi w'Imana, Imana iguha umugisha. Amina. Abantu Imana ya Isiraheli idufashe. Yego. Aba bantu bakurikiye Twaremeye Imirimo Myiza TV bahishurirwe ko ubugingo budasengerwa, ahubwo tubihabwa no kwizera umwana wayo Yesu Kristo yatumye. Bamenye ko nta rindi rembo rihari ryo kunyuramo uretse Yesu Kristo. Nkuko babitubwiye, Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta n'uwajya kwa se atamujyana. Kandi mushumba, ikindi kintu wenda nakongeraho tunerekera no ku musozo, iyo wizeye Yesu ni ukumwizerana n'ibye byose. Niho nayo maraso tuyizera bwacu. Iyo wizeye Yesu, abakurikiye Twaremeye Imirimo Myiza TV babyumve, ni ukumwizerana n'ibye byose. Umubiri we, amaraso ye, umwuka, ubugingo byose. Aho akurangiye ukaba ari kunyura. Niyo mpamvu muri njye arimo ngo none zirundangira niyo nzajya nyuramo, ngeri wawe mu ijuru nzahore ngusingiza. Kumwemerana n'ibyo byose. Imana iguha umugisha. Nizere ko bakunze batwaremeye Imirimo Myiza mushubijwe ibibazo mwabajije uko ari bitatu. Cya mbere mwabajije ubugingo bwaboneka gute, ababwiye ngo ubugingo ntibusengerwa, kandi koko nyine ntabwo busengerwa. Ibyo mubimenye, ntabwo busengerwa, ahubwo tubahabwa no kwizera uwo Imana yashyizeho kugira ngo aduheshe ubwo bugingo budashira. Ikibazo cya kabiri mwabajije kiravuga ngo umurimo Yesu yadukoreye n'uwuhe. Yawudusobanuriye muri Yesaya 53 umurongo waho wa 5 ko yashenjaguriwe ibyaha byacu, acumitirwa byo gukiranirwa kwacu, n'igihano kiduhesha amahoro ko cyari kiri muri we. Muri make kuko twari twaramaze gucirwaho iteka, yavuze mu Itangiriro 2:17. Ikindi gikomeye cya gatatu mwari mwabajije ngo Imana itwemera ryari. Atubwiye yuko Imana itwemera yitubonyeho amaraso y'umwana wayo Yesu Kristo, ndetse atubwira yuko umuntu wese utari muri Kristo Yesu imbere nta nubwo Imana imubona, nimumenye. Rero Imana y'amahoro bawumugisha. Nizere ko n'ubutaha nibagira ibyo babaza bashingiye kuri iri jambo uzagaruka kubisubiza mukozi w'Imana. Nzagaruka rwose, kandi n'ukuri turabakunda. Intego yacu nuko abantu bumva ubutumwa bwiza, kuko nibyo Yesaya yavuze ngo mbese bamwizera gute bataramwumvise. Muriho kumumenyesha abantu kugira ngo tumumenyeshe abantu bamumenye bamwizere. Yesu abaho umugisha cyane. Amen. So bahesha abantu umugisha basengera kugira ngo isengesho riherekeze inyigisho y'abantu mwuka bazabashe guhishurira bose. Amina. Reka tubasengere mwese aho muherereye, haba mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na East Africa, ndetse no ku mpera z'isi yose. Reka dusenge kubwira ijambo ry'Imana kugira ngo rishinge imizi. Uwiteka Nyiringabo, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, Mwami turagushimiye kubw'uyu mwanya waduhaye. Tugushimiye Data wa twese kuko waduhaye igihugu cyiza tubona uko tugukoreramo twisanzuye tuvuga izina ryawe. Mwami tumaze kuvuga ijambo ryawe, turakwinginga mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo wa Nazareti kugira ngo rigire umumaro mu mitima yacu, kandi abaryumva bose baryemere nk'uko ryahumetswe nawe. Dusengeye ubuyobozi bwa Twaremewe Imirimo Myiza TV, ubushigikire, ubwagure, ubuteze intambwe, imbaraga zose zarwanya gahunda y'uyu murimo w'Imana wabashyize ku mutima, izo zose kubw'amaraso ya Yesu yamenetse, natwe tuzikubise hasi, turazinanije mu izina rya Yesu. Ahubwo Mwami, aka kanya turemyisha n'ihirwe n'ibihe bidasanzwe ku buzima bwabo, ubateze intambwe, ubashigikire, ubayobore, ubigishe, ubamenyeshe ukuri kwawe kose, kugira ngo bakomeze gusakaza ijambo ryawe hirya no hino. Urakoze kubyemeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bana y'amahoro iguha umugisha.
kandi nawe uhirwe muri byose Amen. Imana ikwagure amen